urugero wenda urugero naguha akeshi abana nk'abana wenda nk'aba abinjiniyazi batugara yo turi muri deba muri class usanga duhuza ibitekerezo ugasanga barasharinga n'abavuye muri IPRC abo bose rero nabantu batugana bafite ikibazanye nabantu babaje gushaka ubumenyi bwiyongereye kubwo bari basanganywe akenshi bari abenjeneri babahanga ahubwo bavuga bate turashaka kugira ngo ubu bumenyi twavanye muri kaminuza tubukoreshe tutangire kwanaliza amazu dukoresheje ikoranabuhanga rigezweho kuko twigisha ama software ari avancé ku buryo ki abantu batandukanye batugana ari cyo badukurikiyeho kubera ko umuntu uvuye iwacu noneho atangira kuderivaringa mu kazi ke mu buryo bwihuse kandi mu buryo busobanutse kubera yuko iryo koranabuhanga ribafasha kugira ngo babashe kuderivaringa ibyo bakora mu kazi mu buryo bubangutse kurenza uko bajyaga bakora mu buryo busanzwe dufasha abasanzwe muri field y'ubwubatsi mu guhanga inyubako by'umwuga tubigisha software zitandukanye za architecture nitwa ingenieur Jean-Pierre Bayisenge nkaba ndi umwe ingenieur civil mu bigendanye no kwanariza ubukomere bw'amazu ndetse n'iby'ubwubatsi muri rusange ku mashansi yatandukanye mu busanzwe rero mu buzima busanzwe nkaba ndi umwe ingenieur ushinzwe mu bigendanye no kwanariza ubukomere bw'amazu muri projet y'abasuisi mu biyaga bigari yitwa Proeco nitwa Architecte Mutabazi Emmanuel ndi umuhanga mu guhanga inyubako mbarizwa mu rugaga rw'abarchitecte mu Rwanda ndi hano rero muri Nziza Training Academy nk'uhagarariye ishami ry'abanyamwuga mu guhanga inyubako aribo ari département twita architecture naje muri Nziza Training Academy nk'umwe ingenieur koko uzobereye mu bigendanye no kwanariza amazu nkaba mpagarariye ubusyo yigisha ibigendanye no kwanariza ubukomere bw'amazu twatwigisha abo bantu mu bigendanye no kwanariza amazu bakoresheje softwares kubera yuko twabanye ko ku isoko ry'umurimo byo mu Rwanda usanga kenshi abantu bihariye isoko ryacu ryo mu Rwanda akenshi higanjemo abanyamahanga abantu baturuka ahantu hatandukanye ndetse ugasanga twebwe nk'abanyarwanda tufite publique nini izobereye mu byukubaka ndetse no kwanariza amazu ariko cyane cyane ugasanga baribanda mu buryo navuga buri Manuel ariko twebwe muri Nziza Training Academy najemo nk'umuntu uzobereye mu bigendanye no gukoresha ama softwares mu kwanariza amazu ndetse no mu byo twita mu Kinyarwanda kwiga ubukomere bw'amazu ugasanga rero ni urwo ruhande amagarariye cyane muri Nziza Training Academy nk'umwe ingenieur koko ubimenyereye kandi ubizobereyemo kuko no mu kazi nkora ka buri munsi nibyo nkora kandi nabyo mbasha kuba narabonyemo na maîtrise kuko nabyize ahantu hatandukanye nize maîtrise mu bigendanye na engineering muri civil engineering muri option ya structure analysis ubwo ni mu bigendanye no kwanariza amazu nkuko tubyigisha muri Nziza Training Academy dufite abantu hanze bamaze kugenda bagera hanze barangisha muri Nziza Training Academy ibigwi byacu bigenda byivugira kenshi usanga bigaragazwa n'ibyo bakora ku isoko ry'umurimo ryo mu Rwanda ubusiyo mpagarariye igendanye no kwanariza ubukomere bw'amazu dufite ibyo navuga ngo ni requirement wenda mu cyongereza nashaka kuvuga ko ni ibisabwa ngenderwaho kugira ngo tufashe uwo muntu utugana kuko abantu batugana baringere zitandukanye icyo nshaka kuvugira ahangaha harimo aba ingenieur civil baba bararangije lisansi hakabamo abarangije muri IPRC zitandukanye zo mu gihugu cyacu cy'u Rwanda abo bose rero nabantu batugana bafite ikibazanye nabantu babaje gushaka ubumenyi bwiyongereye kubwo bari basanganywe akenshi bari abenjeneri babahanga ahubwo bavuga bate turashaka kugira ngo ubu bumenyi twavanye muri kaminuza tubukoreshe tutangire kwanariza amazu dukoresheje ikoranabuhanga rigezweho kuko twigisha ama software ari avancé ku buryo ki abantu batandukanye batugana ari cyo badukurikiyeho kubera ko umuntu uvuye iwacu noneho atangira kuderivaringa mu kazi ke mu buryo bwihuse kandi mu buryo busobanutse kubera yuko iryo koranabuhanga ribafasha kugira ngo babashe kuderivaringa ibyo bakora mu kazi mu buryo bubangutse kurenza uko bajyaga bakora mu buryo busanzwe muri iki gihugu cyacu nimba mwarabibonye neza igihugu cyacu gifite umuvuduko udasanzwe mu koranabuhanga usanga rero abantu benshi cyangwa se abakoresha benshi cyangwa se amakampani atandukanye n'amasosiyete atandukanye akenera ibigendanye na domaine y'ubwubatsi cyangwa se mu bigendanye no kwanariza
ubukomere bw'amazu kuko ubwo ndavuga nkurikije uruhande magarare muri Nziza Training Academy usanga abo bantu batandukanye bakeneye abakozi bafite imbaraga mu byo bakora bafite ubuhanga mu byo bakora kandi noneho bakwiye kubikora vuba kuko abantu benshi bakeneye abakozi bafite ubunararibonye mu bigendanye n'akazi bakora kandi baderivaringa mu buryo bwihuse usanga rero societe ikintu bayimariye barimo ku mu buryo butandukanye hanze mu mikorere yabo ndetse n'imikwanire nayo makampani usanga bari gukwanariza amazu handi nimba umuntu uje kumwubakira inzu ukabasha kugira ngo ubaheze yamabwiriza ya engineering nkuko tuyavuga handi tuvuga ngo inzu igomba kubikomeye kandi ikaba inzira ekonomike mbese idahenze kandi inzu ikaba ifite ubwiza dukunda gukwana cyane n'abarchitecte abashitekite uko burya baba bamenyere bo baba bafite ubunararibonye nabo mu guhanga inyubako cyase imbata y'inzu no kubasha kureba ubwiza bwayo natwe rero tugerageza gufata ibyo abashitekite baba bakoze tukabishyira muri za software yazi dukora twanariza amazu noneho twebwe tukabasha kureba ubukomere bwazo tukanabasha kugira ngo dufashe umukiriya cyase umukoresha wacu kubona inzu ziciriritse kubona inzu zikomeye kandi akabibonera igihe mu buryo bwihuse kugira ngo na ya kampani itere imbere kandi bashe kuderivainga mu buryo bwihuse dukwana n'ibihugu bitandukanye biyaga bigari cyane cyane mu Burundi muri Congo mu Rwanda ndetse n'andi atandukanye tujye nabo tugenda duhura nabo banyamahanga dukorana ku mashantiye mu myaka itari mike tumaze kuri terre abo bantu tubafasha ibintu bitandukanye kuko akenshi yo turi ku ishuri usanga twibanda ku bintu biri teorike ibintu byo mu twiga mu ishuri by'amasomo ariko twebwe tubasha noneho kubazana mu buzima busanzwe bwa domaine yacu kuri tere bigenda gute kuri tere duhura n'ibimeze gute ese wahandoringa ikibazo uhuye nacyo kuri tere gute nk'urugero wenda urugero naguha akenshi abana nk'abana wenda nk'aba abinjiniyaz batugaraho yo turi muri deba muri classe usanga duhuza ibitekerezo ugasanga barasharinga n'abavuye muri IPRC ni ukuvuga ngo rero abo ngabo bari hano hanze biz'ubwubatsi ariko bakabona bakagira impungenge cyangwa se bakagira imbogamizi zo kubona akazi akenshi usanga ari karite y'ibyo batanga ikemangwa rero baje hano muri Nziza Academy ko tubigisha kubikora ku buryo na wa muntu utarize iby'ubwubatsi abone ubwiza bw'ibyo bakoze murakoze cyane